Red Blue JD. Nekanongere mbasuhuze mwese inshuti bakunzi ba KT Radio mbaye nikaze mu kiganiro umurage w'amateka cyacu cy'uyu munsi nkuko bisanzwe kino kiganiro mwagiteguriye kandi mugiye kukigezwaho nange Christophe Kivunge. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero tugiye gukomeza amateka y'umwami Kigeli Rwabugiri. Mu biganiro biheruka tukaba twari twatangiye kureba bimwe mu bitero uyu mwami yagiye akora. Twabonye yuko yakoze ibitero mu Bumpaka, tubona ko yakoze ibitero muri Rito, tubona ko yakoze ibitero mu Butembo ndetse no ku kirwa Kijwi. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero turakomeza turebe n'ibindi bitero uyu mwami yakoze. Tukaba tugiye kureba ibitero uyu mwami yakoreye ahantu hitwa mu Buntu Buzindu, turebe ibitero yakoreye ndetse n'ahitwa Kanywiriri nk'uko mumaze kubimenya muri cyo kiganiro. Nkaba ndi kumwe na Bwana Muvuna Nyambo Apollinaire, Vice Perezida w'Inteko Izirikana. Murakoze cyane. Koko tumaze kubona ko Rwabugiri ya koze igitero ku Ijwi ndetse akuyeho Kabego wari wagomye yimika Nkundiye mwene Kabego kubera ko we yari yemeye kuyoboka Rwabugiri. Rwabugiri ariko akiva ku Ijwi ntabwo atinze mu minsi mikuru cyane y'insinzi kuko yahise azamukira mu Murera aho twita ubu ngubu mu karere ka Musanze. Hari ingabo bitaga barashi bo mu Murera bari nabo basaga naho bari barigometse kuko bari barirukanye abatware b'umwami. Ariko kera Rwabugiri ata akima hari no ku ngoma ya babitangiye kera. Impamvu ariko yabiteye ni yicwa ry'abatware babiri b'imitwe yombi yaragize abarashi. Iyo mitwe tuzi ko bahitaga umutwe umwe wabitaga umutwe w'abakemba n'ubumenye bakibivuga begereye Muhabura, kiriya kirunga cya Muhabura. Hakabaho n'undi mutwe witwaga umutwe w'Urwasabahizi, bari mu Kabaya hari ahegereye ikiyaga cya Ruhondo. Numva bari begeranye ariko bafite imitwe ibiri, imihaga mitwe ibiri y'abarashi. Abarashi bo abakemba n'Urwasabahizi, iyo mitwe yombi yaje kumenya ko Rwabugiri azamukiye mu Murera. Bagira ubwoba, babona ko ubwo bari barirukanye abatware b'umwami, ariko cyabiteye nyine bari bumvikanye n'abo batware, bari bisha abatware babo. Noneho abakemba n'Urwasabahizi bamenya ko Rwabugiri aje mu Murera, bahungira mu mashyamba yo mu Birunga aho ngaho. Umwami ariko abatumaho, umwami Rwabugiri abatumaho abamenyesha ko ataje kubarwanya, ahubwo yaje kubagira ingabo ze. Icyo gihe niho yubatse urugo rwe aho bita mu Kigarama cy'Umurera. Ariko abarashi babanza kugira ubwoba, ariko babonye ko umwami abatumyeho basanga n'ubundi yabasanga aho bari akaba intambara. Mu gihe rero abemereye ko bakwinjizwa mu ngangurarugo ingabo z'umwami, babifata neza. Noneho bita umwami Rukara Rwabishingwe niwe wahawe ubutware bw'abarashi bose, kuko bari binjiye noneho mu ngabo z'ingangurarugo z'umwami. Urumva rero ko icyo gihe noneho Rukara Rwabishingwe abaye umutware w'abakemba n'Urwasabahizi, ni nako kizatera intambara nyuma tuzabibona utaku ku ngoma ya Musinga. Ubwo umwami yahise ajyana izo ngabo zose, iz'abarashi nize mu Bufumbira, kandi tuvuze ko Igikore ari umusozi wo mu Kigezi hafi y'Ikabare, kandi aho Kigezi hari abatware bigenga bari baregize ibyigenge bafite imiryango minini yabo, basanga rero bashobora kwigomeka bakigenga. Icyo gihe rero umwami ntabwo yari abishyigikiye kuko yari azi ko abo batware bagombaga byombyo bikunze kuyoboka umwami w'u Rwanda, kuko hari mu Bufumbira kandi hari hose za Kabare, hose cyari igihugu cy'umwami Rwabugiri.
nako cyari gicyari kuva kera ku ngoma za kera cyari igihugu imbere cyaba cyari ndorwa hanyuma kiza kuba igihugu cy'u Rwanda. Abo bagabo rero bari barigize ibyigomeke nibwo Rwabugiri abateje intambara kugira ngo abakure ku bwigomeke, ariko abarashi niho nyine babishingwe niho barukara rwabishingwe niho berekaniye ubutware ubushobozi bwabo ndetse berekana ko ari intwari koko. Aho baraharwaniye cyane birukana abo ba kigomeke nako barabifata banabanyaga. Ni n'iki gihe mu by'ukuri Buhari igihumbi kimwe magana umunani na 78 nicyo gihe bahavumbuye imbuto y'ibijumba dufite ubu ngubu, kuko kera nta bijumba byabaga mu Rwanda. Hari akantu bitaga ikijumba agafuka kantu keraga ku gati ariko kakera ari kamwe akajumba kamwe cyane na kinini ariko kikera rimwe mu mwaka, bigatuma rero iyo mbuto yatumaga basonza cyane nta bijumba byari bihari. Ariko imbuto nshyashya yiziye Abanyarwanda bahise bakira inzara kuko ibijumba byeraga ari byinshi, noneho babona ibintu bishobora kubamara inzara. Ubundi ibiryo byajyaga bumva bari batunzwe n'amateke n'ibikoro, batunzwe n'amasaka, umutsima w'amasaka, ibishyimbo tuzi naryo ko bari barabibonye byari byaje ku ngoma ya Kigeri Nyamuheshera. Urumva noneho rero bungutse n'ibijumba mu gihumbi kimwe magana umunani mirongo irindwi n'umunani. Ubwo rero umwami yahise ategeka ingabo ze ko buri muntu wese atahana umugozi awuziritse ku ruti rw'icumu cyangwa ku muheto akawutahana, noneho bagenda babitera ibwami, babitera ahantu hose n'imbuto bayikwiza mu gihugu cyose. Ku ngoma ya Rwabugiri urumva ni ibijumba byaje vuba cyane mu kinyejana cya 19 niho byageze mu Rwanda hagati, n'ubundi byari mu Rwanda mu Bufumbira ariko ntibyari bitarakwira mu Uganda hose mu gihugu cyose. Ni nacyo gihe bavuga ko Musinga yavutse, umwana w'umwami yitwaga Musinga yavutse kuko inkuru niho yamusanze icyo gihe muri icyo gitero cy'igikore, bamumenyesha yuko umwana we yavutse, umwana yise Musinga. Nukuvuga tugeranyije twavuga ko uyu mwami waje kuba Musinga yavutse mu gihumbi kimwe magana umunani mirongo irindwi n'umunani irindwi n'icyenda, aho ngaho ntabwo wavuga ngo ni neza ariko ni hafi, ni mirongo irindwi n'umunani mirongo irindwi n'icyenda, kubera ko tuzi ko yimye igihumbi kimwe mirongo icyenda na magana umunani mirongo icyenda na karindwi, bivuze rero ko yimye afite imyaka nka 17 ubwo rero icyo gihe amaze gushyira ku murongo Bufumbira, nibwo yahise ataha nyine hari nko muri niho yahise ajya akamena ni 1979. Ingabo z'abarashi zibazinjiye mu ngangurarugo. Kuva icyo gihe rero Rukara Rwabishinga umutware w'abakemba rwasabahizi ahinduka rwo bita none babita barashi, aba umutware w'ubwami. Icyabiteye ni uko tuzi yuko bari bafite abatware babiri bari barapfuye, ubundi hariho umutware nuko ntibuka izina rye w'urwasabahizi n'uw'abakemba mbere yuko hajyaho Rukara n'undi mugenzi we nibagiwe izina. Abo rero bagiyeho basimbura abase cyangwa abase abo bari bishwe n'umutware w'ibwami. Umutware w'ibwami wari woherejwe n'ibwami, ngo rero byatumye arakara nyine bararakara barivumbura bishyira ku butegetsi, ariko noneho Rwabugiri kugira ngo abashobore neza abakura kuba abatware mu ngabo z'abatware ntabagira ingabo z'umwami, noneho amahoro araboneka. Urumva Rwabugiri ibyo aribyo byose tubona ko Rwabugiri yakoresheje ubwenge kugira ngo ashobore kuyobokwa
n'abarashi gitero akivuyemo niwe yateguye gitero noneho cyo mu bunyabungo cyo mu bunyabungo hariya tukita turaza ko ari ukuntu bakita ngo ubuzindu kankwire turaza ko ngo twese hamwe gitero cyo mu bunyabungo byose yiriye byo byabaye mu bunyabungo tuzi ko kenshi iyo Rwabugiri yashakaga gutera mu bunyabungo yakoreraga umuganura irubengera irubengera ni hariya muri Karongi ubundi tutaragera no kuri turaza kubona abantu benshi baza ku kurwandira no kugwa muri iki gitero ubushize nkuko twabonye mu gitero cyo muri to ukuntu bihaguye abantu benshi ariko nenda ko bari bagamije kwica icyo gihe nkoronko ariko reka tuvuge amasano hagati y'ababana babami kubera ko hari igihe dukunda tubavuga tukaza kugira ikibazo cyo kubavanga ugasanga umwe abaye se wundi kandi ahubwo ari se wabo ubundi duhera kuri Gahindiro iyi Gahindiro we ni mwene Mibambwe ya Kigeri Ndabarasa noneho dureho tugoro duhere kuri Gahindiro ni umwami kumukinyejana ko ari sekuru wa Rwabugiri niwe yari se wa waki wa Rwogera Mutara Rwogera Mutara wa kabiri Rwogera twavuze ko Mutara wa kabiri Rwogera yimye ku mujyumbi kimwe 1820 cyangwa 1820 ubwo rero turebe twavuze Rwampembwe twavuze Nkoronko twavuze Nkusi abo twavuze ugasanga twavuze Gacinya ugasanga tutazi icyo bapfana twavuze Rutarindwa reka tuvuge icyo bapfana ntitunibeshye ariko muraze kuba yamenye icyo bapfana neza amasano ibisandira hagati ya twabonye ko Gahindiro yuhi Gahindiro yari mwene Mibambwe akaba yaruwa Mibambwe se ntabyo yaruwa Kigeri Ndabarasa ariko Mibambwe duhereye kuri Mibambwe reka turebe abamukomokaho noneho muri babandi twavuze Mibambwe yari se wa wa Mutara Rwogera Mutara kabiri Rwogera Mutara kabiri Rwogera akaba se wa Kigeri Rwabugiri akaba nanone Yuhi Gahindiro ari se wa Nkoronko bivuze rero ko Nkoronko na Mutara Rwogera bava indimwe baranakurikiranaga Yuhi Gahindiro nanone akaba se wa Nkusi akaba se wa nako Rwahindiro akaba se wa Nkusi akaba se wa Rwampembwe nuva rero ko Rwampembwe na Rwabugiri bavaga indimwe kuko base bava indimwe urumva bose n'abuzukuru bagahindiro ariko Nkoronko we ni se wabo wabombi kuko we ni mwene Gahindiro nuva ko ari murumuna wa Rwogera ni mwene Gahindiro twakunze no kuvuga Gacinya nawe mu ubisanira masano nawe abindimwe na Rwabugiri kuko ni Gacinya ka Rwabika rwa Gahindiro urumva rero ko Gahindiro ari se wa Nkusi wa Rwabika na Nkoronko akaba se wa akaba burundi kuvuga ko igihe Nkoronko bari ku butegetsi Nkoronko yari se wabo wa Rwampembwe akaba se wabo wa Rwabugiri akaba na se wabo wa Gacinya urumva yarakomeye niyo mpamvu byagoye Rwabugiri kumutanga ari umwana w'umwami kandi akaba ari se wabo ubundi bavuga ko ari na se ariko mu by'ukuri iyo dukurikije ko
kwabugiri yari yimitswe ari umwana wa Rwogera ubwo nkorompo ni se wabo naho yariwe ariwe wari wararongoye mu Runkwere nyine wa Rwabugiri ariko ubwo tumwita ko ari se wabo muri iki gihe reka noneho turebe rero igitero cyo mu Munyabungo uko kiza gukurikirana twavuze yuko Rwabugiri yashakaga gutera paribyo yakoreraga muganura irubengera ambere yo gutera mu Munyabungo ariko ko giye niko bateguraga amato manini bitaga inkuge yari baneyongereye mu bari cyo gihe kuko ingabo z'abanyarwanda zari zayenimenyeje noneho kurwandira mu kiyaga twibuke ko amaze gufata ijwi mu majyepfo y'ijwi yarakize umushi cyangwa yitwaga Mgana ashobora kuba ari umushi cyangwa ari umuhavu we yari yaramenyereye kurwanira mu mazi yari abizi ubwo niho bashatse kumenyereza abanyarwanda nabo ngo bamenyere kurwanira neza mu mashi kimwe n'abashi noneho Rwabugiri yagiye gutera afite abantu bamenyereye kurwana kuko bakoze imyitozo ihagije baragijwe na Mgana n'abantu benshi bazi gutera kandi icyo gihe mu Bunyabungo umwami witwaga Byaterana w'Umunyabungo hari umwami nyine twavuze ko ari Byaterana umwami w'Ubunyabungo yari yahaye ingabo Rutubuka umuhungu we kugira ngo bagende yari yumvise ko Rwabugiri yinjiye mu gihugu cye noneho ayohereza uwo muhungu we Rutubuka kugira ngo ajye kureba yuko bameze bari bamaze kumenya ko Rwabugiri yari amaze kwizera cyane yari yambukanye ingabo nke cyane ingabo nke yaterajya mu Munyabungo atanateye ariko agiye kwirebera ko ntabwo bayagiraga icyo gihe yari kumwe n'akabare gusa n'ingabo nkeya ariko Rutubuka mugeze imbere asanga afite ingabo nke aragenda bimenyesha se Byaterana umwami w'Ubunyabungo ati yazanye ingabo nkeya noneho amuha ingabo zo kujya kwica Rwabugiri ati gende mu mwice ariko Rwabugiri icyo gihe nabo babonye ko bakoze ikosa amakosa akomeye batuma kuri Mgana wa wundi watwaraga mu majyepfo ya yijwi ngo abanguke arabanguka araza arambuka iko yari hafi icyo gihe niho Rutubuka yarageze imbere ya Rwabugiri yagiye kumutera agiye kubona mbona afite ingabo nyinshi cyane ahindura umugana ati noneho ntabwo kimwishe aguma aho ngaho ariko nkaha ategereje ko amuhamagara ngo baramukanye ariko Rwabugiri yarabimenye ko yabonye yaje aho hafi asubira abona azana ingabo nyinshi amenya ko aje kumwisha ndetse baranabimenyesha ubwo yabaga afite abatasi aho ngaho Rwabugiri yahise rero agira umujinya cyane arabwira ati ndamutuma ati ngwino turamukanye ngo ubutumwa ku mwami wanyu araza ariko ageze imbere ye bahise bamwica baramufata baramwica ingabo zihita zirwana nyine izo yari yazanye ariko ziratsindwa birumvikana ingabo z'u Rwanda zari ziteguye kandi zaramenyereye kurwana noneho rero abibonye atyo bafata icyemezo cyo gutera ku buntu buzima igitero cyo ku buntu buzindu rero niho Byaterana yari atuye umwami w'Ubunyabungo bakita igitero cyo mu buntu buzindu ubuzindu kuko ariho niho Byaterana yari atuye umwami w'Ubunyabungo niho mpamvu bakise iryo zina ese ubuntu buzindu nta mashini yari tubishyize mu kinyarwanda kereka uza mashini yabimenya cyokora kankwiririho na tuzi ko ari ahantu h'ikibira hamira hari amazi menshi kuko hariyaho mu Munyabungo narahabaye hari nako mu bushi hari amagambo amwe nari nzi kuko nize mu Munyabungo maze imyaka ibiri nize aho bita Nyangezi umva nari nzi naganiraga n'abashi ariko n'ejo bundi ku ngoma y'Ababirigi muri za nako abari baranyine bayabonye n'ubwigenge ni muri 67.
ariko rero icyo gihe amashi bo bavuga amashi ntago bavuga igishuvuze igishi bavuga ko batukira ururimi tetubwe igihe buze kinyarwanda ntacyo ari kwivuze igishi bavagura batukira ururimi bavuga ko ari amashi nabo kugira ngo bakube bakavuga ko ari amanyarwanda icyo gihe rero nyine batibereho bimeza gutera ubundi buzindu aho yaratuye byaterana bashyiraho umugabo umugaba w'ingabo yo abandi byariye yari ukomeye ubwami ingangurarwa n'ishozo za mihigo nizo zagabye igitera aho ngaho iyo yose kubera ko rwambwe atari yiteguye ingabo zari nkeya yateganije ingabo nkeya igitero ntabwo cyari iki gikomeye ingabo zicamwe imirari ibiri ni ukuvuga imitwe ibiri minini kuko murari haba harimo imitwe myinshi y'ingabo umwe utera ku buntu buzindu uyobowe na Rudakemwa mwene Yese ariko nibwapfa Rudakemwa uwundi utera uturutse ku rusozi ni ukuvuga Ibukavu uyobowe na Rwanyonga Rwanyonga abantu baramuzi ko ari intwari cyane umurari wari uyobowe na Rwanyonga ni ukuvuga ingabo utari ziyobowe na Rwanyonga nagerageze kumenesha abo babisha ariko ngo bakora ikosa ryo kubakurikirana ahantu mu gishanga ameze nko mu murago w'ibyo bavuga umurago yaba ari mu gishanga murago ni hari ibyatsi bita umurago bajyaga batema babibya bita umubayo ubundi iyo babitemye bakabyanika bakabitwika ivu rivuyemo barikira mu bataba mu mazi bikaba umunyu uwo munyu inka zikawunywa bakabita umubaya icyo gihe rero barabakurikiranye ariko abanyabungo bikinga ku mpande aho ku gishanga hari akantu kameze nk'aho kameze neza katarimwo ibyatsi byinshi barakarika abandi bakayoberamo babakurikiye noneho babateragura amacumu n'imyambi babihishe batababona ngo barababonaga abandi batababona barahashyikira cyane wari umutego watumye abanyarwanda bahashirira batabona uwo barwana kuko abandi bababona neza ni naho icyo gihe ni naho niho Rwanyonga nawe yaguye abacitse ku icumu basubiye inyuma bajya kubibwira ndibyariye ariko ubwo urumva naho bari batsinze baguye mu mutego ubwo ku bundi no ku bundi buzindi ariko byaracikaga ariko abanyarwanda bakomezaga none kuhashirira kuko ntabwo bari bateguye neza urugamba ndetse Rwabugiri ahise atumaho ndibyariye kwihutira gutabara ku buntu buzindi uko yari azi ko byemeze nabi ariko ntamenye yuko ingabo nazo za Rwanyonga nazo zashize intambara yari yateguwe nabi impamvu dukunda no kwemera aya mateka ni uko abiru niyo batsindwaga bagize ibyago barabivugaga reba barerekana ukuntu bagiye mu Nyabungo bizeye gutsinda ariko bahagera bakahashirira kubera ko intambara itateguwe neza kandi bakabivuga nicyo gihe ndetse bafashe icyemezo cyo kwitahira gusubira mu Rwanda kuko kugira ngo basubire inyuma bagiye gutegura neza igitero kuko bari bateguye nabi cyokora icyo aho bahafatira nuko icyo gihe Rwanyonga amaze kugwa aho ngaho Rwabugiri yarababaye cyane yababaye na kabiri kuko atahuka nanone bamubwiye ko umwana we witwaga Munana yari afite umwana Munana wari mukuru kuri Musinga yitabye Imana niho yapfuye urumva rero ko ntabwo byatinze umwe yaravutse undi ahita apfa ntabwo Musinga yaravutse ariko na Munana ahita apfa noneho babe basubira inyuma mwumva ko babonye ko byabaye nabi biramurakaza cyane Rwabugiri abonye ko gutegura igitero nabi byamukozeho niyo mpamvu noneho igitero gikurikira yagiteguranye ubushishozi kiriya tuza kwita igitero cyo mu Kangwiri bamwe bakita Kangwiri abandi Kangwiri ariko Kangwiri niho ni ahantu nyine hari none hari hameze nk'igishanga ariko ikibira cy'amazi abantu
bashobora kwihisha. Icyo gihe ni naho ngo u Rwanda rwari rumaze kunguka umutwe w'ingabo za Cyoya wari ukomotse mu Burundi, nanone uhunze amakimbirane yari yabaye hagati y'abatware b'umwami bo muri icyo gihugu cy'u Burundi. Umutware Cyoya tuzamubona batwaraga Inyange, tuzamubona cyane ku gihe cya Musinga, kubera ko hazaba amakimbirane hagati ya Cyoya na Kabare. Abo umutwe w'ingabo za Cyoya zaje mu Rwanda zari ziri mu Burundi, hanyuma zigirana amakimbirane n'umwami w'u Burundi, zihungira mu Rwanda ziza kwisabira kwibanira, kwisabira kuyoboka Rwabugiri. Rwabugiri yarabemereye barayoboka. Icyo gitero urumva icyo cyose cyakurikiye vuba na vuba, kuko igitero twabonye cyabaye nk'1879, iki kibaye mu mwaka ukurikira. Ntabwo batinze, barari barategura bahise basubirayo nko muri 1780, 1781. Rwanda rwatubyaye, Rwanda rw'amahoro, Rwanda rw'ibiyaga, Rwanda rw'ibirunga gahore. Igitero cyo mu Kankwiri cyari kigizwe n'ingangurarugo, abashakamba, uruyange rwari rufitwa na Nyamushanja mwene Kanyarwakagara, intaganzwa za nyirimigabo yari nyirimigabo Munyari wa Musi, inzirabwoba za Ndukozera yari umwana wa Nkoronko, barasa ba Kabaka uriya wari ukomokaga mu Gisaka, abasharangabo bari abanyiri ingango intwari cyane wa inzirabwoba za Nkundiye. Avuga inzirabwoba za Nkundiye, hari abagira ngo ni inzirabwoba za Nkoronko, hari inzirabwoba za Nkundiye wa wundi wo kwijwi, umwe wa wundi wa mwami wo kwijwi bari bakahijwi, nawe yari afite inzirabwoba. Imbanzamihigo za Ntizimira n'Inyange za Cyoya, noneho bagenye ingabo nyinshi cyane bari biteguye bihagije, noneho kuko bari babonye ko ubwa mbere igihe cyo ubundi buzindu bateguye nabi barahashirira. Noneho rero ubwo ngubwo ingabo zagabanijwemo nanone imirari ibiri, uwa mbere uri kumwe na Zimurinda, wa wundi nyine tubonye wari umugaba w'ingabo uterera mu majyaruguru ya Kankwiri, uwa kabiri uterera hepfo wambutse Rusizi, noneho kugira ngo bashobore kuguta. Hariho umuntu witwaga wari umwana w'umwami, nawe wari ukomeye cyane, bamwitaga Kiraba. Ubwo baratsinzwe, ariko nyirimigabo na Nyamushanja nabo barahagwa. Nyirimigabo rero tuzi ko yari umuntu ukunzwe cyane, rero umutoni wa Rwabugiri, na Nyamushanja rero umutoni wa Rwabugiri yari mwene Karwakagara, kandi tuzi ko Rwabugiri yakundaga Rwakagara cyane, kuko yari yaramubereye imfura mu gihe cyo bagambaniraga mu Rurunkwere umugabekazi, niwe wenyine wari waramugiriye inama nziza, niwe wenyine utaramugambaniye mu batware bari bakomeye, abandi bose bari baramugambaniye harimo na se wabo Nkoronko. Nkoronko kwari se wabo.
ikibazo rero abo babonye abo nyabunga babonye batsinzwe bo birohaga mu bifunzo bya kagwira ari mu bifunzo abanyarwanda bakwinjiramo bagasanga bari buhagwe nkuko ubushize bari barahaguye mbere mu bintu by'ibishanga ahantu batari bamenyere ariko abo banyabungo bo bari barahamenyereye ariko nanone biroshyemo ariko babona ati babona ese babona ko batazahera nibabazahera muri icyo gishanga basanga nabyo atari byo bohereza inka nyinshi zo kwakira Rwabugiri inka zibagenda baziyobe kugira ngo babahimbinyaga ngo batahe ariko abanyarwanda babonye yenda ko ari umutego barazihorera abanyarwanda babonye ko ari umutego barazihorera ariko umwami nanone Rwabugiri amenya ko kamwiri igoye gufata kandi afite n'agahinda kamaze gupfusha abato nibe benshi cyane cyane nka nyirimigabo ingo yari umuto ni ukomeye cyane ubwo abona yuko yarekera aho ngaho bwa batsinze agataha ariko akazategura igitero noneho simusiga cyo gufata Burundi kiriya gihugu niho tuzabona zira za kidogoro na rusozi nyine Rwanda rw'amahoro Rwanda rw'ibiyaga Rwanda rw'ibirunga gahore bakunze ba Kate Radio nahanga rero dusoreje ikiganiro umurage w'amateka cy'uyu munsi ubaye ufite ikibazo kuri ingingo cyangwa se n'indi ngingo ijyanye n'amateka y'u Rwanda ushobora kutwoherereza ubutumwa wifashishije page yacu ya Facebook yitwa umurage w'amateka nge rero wabagezagaho kino kiganiro nk'abandi Christophe Kivunge mukomeze kunogerwa na gahunda Kate Radio irimo kubagezaho Red Blue JD